Se kuki mutansuhuza se? Ibyo tuvuze se birakureba akamashini. N'uburwayi bwa kishaka jya uvuga cyane. Shefu nawe pfukama. Amafaranga y'abaye nk'ay'ihene. Bagukubise se nangwa Buri bayi. munsi urampfukamisha, buri munsi urankubita. Nazinduka ngo nakerewe, nakererwa ngo nazindutse. Bite byawe ntabwo mfukama. Ariko si uri kumva umubwira ngo apfukame wowe Yesu ngo arapfukame. God have mercy upon us. Nta n'isoni ubwo ugiye kwicara aho ngaho rero. Ninde waguhaye karibu ubundi wowe? Si ubwo tica wumva nta n'isoni Ntabwo ugira, ubwo se bufite. ni uri kubwira cyane izo njabirizi uri kwigisha imbere. Ariko ubundi tica babivuze ukuri ibikuri byicara inyuma. Mama yangu. Wose ninde uguhaye ijambo? Kandi tica nureba nabi urarara. Ese ubundi igihe nahererwa mwitopaguza amagambo nkumva igihe mwarukiye ntabwo muri aha murumva ibase mutaraza ngo mutuze tica yigishe niba nawe adashaka kwigisha tubwire twitahire. Tica bavuze ibintu byo kuhatagira umutima urahena. Umbabare uno munsi nimba tica. Mwera bampaye umupanga ngabaro nzaza. Nako ntundatishe da. Tinda kiriya cyambaye imyenda y'imyeru. Ariko kuki ibintu birebire biratindara? Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Vuga ku masava. Wabyumvishe? Ku masava. Arambwiye ngo kuvuga uruhushya bavuga ku masava. Wowe ushyize hejuru vuga ikibazo cyawe. Tica ku masava. Ça va bien merci. None se tica uruhushya yarumpaye? Tais-toi. Ese ubundi igihe mwahereye gusa uruhushya ndakubwiye ko bavuga ngo ku masava wazagiye kwiga basi ukigaragaza ko ukajya uvuga ngo samarani mwarima naho mbaruhusa kuweza nge niba utabizi ukabura ikiri kwigutambagamba cyangwa ukavuga ngo kujya cyangwa ugasaba ngo please teacher can I go out niba utabizi uvuga kuvuga iki ibyo niba utabizi kandi ubundi teacher nawe ndi kumva ibintu muri mutabizi kandi ngewe kandi nisohokeye nanigendeye.